ngo igihe cyose abisiraheli bageraga ahantu bakaba stuck bikabananira kujya imbere bakabona nta mbere nta nyuma aduyiri imbere kandi aduyiri hehe inyuma bakagura uburyo bakwambuka bahigiraga imana iki umuhigo mana nutuvana aha hantu natwe tuzakugira gutya ako kanya bamara guhiga umuhigo imana ikajya gute igakuramo aduyi bakambuka yafatara muri aravuga ati mwana wanjye kuntera gahinda ati dadi byageze bite ati naguhiza umuhigo imbere y'imana umwana aravuga ati koko yaraze umuco w'abisiraheli aravuga ati papa nta kibazo mpa meza abiri gusa iyo abo umwana w'ubu yari kugaruka oya mufite abana nimumbwire umwana w'ubu ngubu yagaruka ngo bamuhigure umuhigo bamwice abashumba bagomba kwigisha strategy z'uko abantu basenga koko iyo abantu basenze igihe kinini ntibasubizwe banga imana ngo ugomba guhiga ikintu ugira gute ushoboye mana numa amafaranga numa akazi n'umurubyaro nugira gute nanjye nza mumfashe n'amashyi menshi cyane twakira umukozi w'imana pasiteri wacu dukunda pastor umunyana elogi haleluya karibu pastor ndabashuhuje mu izina rya yesu ndashimira umwuka w'imana yuko yari kumwe natwe mu iteraniro kandi cyane yagaragaye cyane ndashimira imana yuko naje ndwaye umugongo ntahaguruka neza neza numva vuga ngo ndaza kwigisha nicaye hariya ariko nzi neza yuko iyo mfite ikibazo icyo cyo cyose nza mu nzu y'imana kikarangira yesu ashimwe cyane sinzi ko namwe ari uko nguko iyo nje mu nzu y'imana ndwaye ngenda nakize niko bimeze gusa ndagerageza nkavuga nti nubwo nagenda nambaye kamba mbiri nkakururuka nkagera mu ntebe nkicara mu nzu y'imana mbazi ko biri burangire imana nishimwe cyane ndayishimira rero yuko byarangiye nahimbaje naramije ibintu byose byagenze neza ndumva ndi muzima neza yesu ashimwe cyane isengesho ryo guhiga umuhigo niyo nyigisho y'uyu munsi isengesho ryo kujya gute guhiga umuhigo habaho amasengesho y'ubwoko bwinshi ariko habaho iri sengesho shaka kwigishaho uyu munsi imana imaze igihe inyigisha nk'ukwezi kose isengesho ryo guhiga umuhigo ni isengesho umukiranutsi cyangwa se umusenzi cyangwa umukristo asenga ageze ku munota wa nyuma ukavuga uti imana nunkorera iki kintu nanjye nzabigenza gutya imana nishimwe cyane Yesu nashimwe iri sengesho ryo guhiga umuhigo imana irisubiza vuba cyane ariko ikagutegereza kugira ngo irebe yuko uzagera gute uzahigura uwo muhigo bwana asifiwe Yesu ashimwe cyane ruvuga ngo ni sengesho gihutisha ibisubizo ariko nanone ni sengesho imana igutegeraho ngo irebe kuzagaruka ukavuga cya kindi wayibwiye cyangwa wayihigiye igihe wari umeze nabi ko harimo ibintu bibiri imana irisubiza vuba ariko nanone ikagutegeza ngo irebe yuko uzagera gute uzahigura umuhigo koko guhiga umuhigo ntuhigure ni icyaha niko ijambo ry'imana rivuga Imana nishimwe cyane. Rero ufite ikibazo kikuzonze, ufite ikibazo kikuremereye, ufite ikibazo wumva yuko wasenze igihe kinini cyanze uhigire Imana umuhigo. Yesu ashimwe cyane. Ubwire Imana uti Imana nunkorera iki kintu nanjye nzagaruka kugirire gutya. Imana nishimwe cyane. Imana izabikora. Ni ukuri. Yesu ashimwe. Iryo sengesho nako kanya ni direct ariko rero ntuzibagirwe guhigura iki umuhigo ni ukuvuga ngo iyo usenze iri sengesho ryo guhiga umuhigo urandika kugira ngo ntuzagire gute ntuzibagirwe koko ugomba gukora cya kindi nyine cyo wabwiye imana ngo nunkorere iki ngiki nageza gukorera iki bwana sifiwe imana nishimwe cyane isengesho ryo guhiga umuhigo ryumvikana vuba imbere y'imana kandi risubiza vuba ariko ni ngombwa nawe uhigure umuhigo wahigiye iki imana abacamanza cumi na rimwe duhere ku murongo wa mirongo itatu twese tujye mu ijambo ry'imana buri muntu wese bayibu abacamanza cumi na rimwe guhera ku murongo wa mirongo itatu twagezeyo
ngo nuko Yefuta ahiga Uwiteka umuhigo ati nungabiza Abamoni ngatabaruka amahoro mvuye kubatsinda ikizabanza gusohoka imbere y'umuryango w'inzu yanjye kusanganira kizaba icy'Uwiteka nanjye nzagitangaho igitambo cyoswa. Nuko Yefuta arambuka atera Abamoni arwana nabo Uwiteka aramugabiza arabatikiza uhereye kuri Aroweri ukageza iminiti imidugudu yari 20 ukageza Aberekeramimu yica benshi cyane uko niko Abamoni bacogojwe imbere y'Abisiraheli. Nunyumvira neza. Nuko Yefuta aratabaruka agiwe imisipa yenda kugera iwe umukobwa we asokana utuntu dusa n'ishakwe abyina ajya kumusanganira kandi uwo mwana we yari ikinege nta muhungu cyangwa umukobwa yari afite wundi utari we. Mana Israel mbega umuhigo mubi mwamvishije nujya guhiga umuhigo uzabanze ubutekerezeho. Amubonye ashishi muri imyenda ye aravuga ati ye baba we mwana wanje ko umbabaje cyane ko uri mu bamangaritse umutima kuko nahigiye imbere y'Uwiteka none simbasha kwivuguruza. Murabyumva mu isezerano rya kera ukuntu byari bimeze nta micezo. Arambwiye ati data ubwo wahigiye imbere y'Uwiteka mpigura kuko wahize kuko Uwiteka yaguhoje ababisha bawe b'Abamoni. Nyuma y'uwo mukobwa abwira se ati unyemerere icyo ngusaba ubu ndetse amezi 2 ngende manuke mu misozi n'abagenzi banjye ndirire ubukumi bwanjye. Saramusoza ati genda aramusezerera ngo amare amezi 2 ajyana n'abagenzi be arire ubukumi bwe mu misozi. Nuko amezi 2 ashize agaruka kwa se nawe amuhiguru Uwiteka nkuko yari yahize kandi yari atararongorwa. Amena. Yewe data we Yesu ashimwe. Iyo nkuru nibabaje Yefuta mana yanjye ahize umuhigo ukomeye. Bene data ibaze nawe afite akana kamwe umwana w'iki w'ikinege w'umukobwa noneho arahiga aravuga ati ninesha Abamoni nkagaruka amahoro ikizahinguka umuryango wanjye icyo nicyo. Mana reka mbabaze ufite umwana muto wakumva dadi aje cyangwa mami si ubanza kuza ntabwo ahize nabo umuhigo. Nvango iyo ujya guhiga umuhigo ubanza gutekerezaho neza ukabwo utari ku iki kintu nibyo koko nzagihigura iki kintu koko mfite capacity ese bigenze bitya byagenda gute. Nvango ugomba gutekerezaho kabiri cyangwa kangahe gatatu ukumva yuko icyo kintu uzajya gute uzagishobora. Yefuta yahize nabi iki umuhigo ravuga ati mana reka ninesha Abamoni ma nkabanesha ikizahinguka muryango nabarutse icyo ngicyo nicyo zagutambira aje akana karavuga kati dadi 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 dadi. Yesu ashimwe cyane Imana nishimwe ntabwo ari muri babaje bene data. Bibiri ivuga neza uyu mugabo ngo yari umwana twamwita yenda umwana uhanze yari yaravutse muri uru rugo rwa kwande kwa Gileyadi. Imana nishimwe yari aramubyara arangije ashaka undi mugore Bibiliya yavuga ngo abyara abana b'abahungu amaze kubyara abana b'abahungu ngo bamaze gukura babwira Yefuta bati utuvemo koko tutavukana kwande kwa mama. Yefuta agira gute arahunga aragenda navuga ngo aba inyeshyamba yivanga gira ngo navuga yenda nka nk'abamayibobo muri iki gihe cyangwa se nk'abantu yenda batameze neza baramufasha noneho baba abana biki bibiganje baravuga ati okay intambara iyo ari yose yaza twagira gute twayinesha. Imana nishimwe cyane. Nuko rero icyo gihe rero ngo Abamoni batitiza iki Abisiraheli haba intambara ikomeye Abamoni baranesha ariko baza kumenya neza yuko Yefuta afite umutwe w'inyeshyamba ukomeye ushobora kujya gute gutera ukanesha. Bivuga neza ngo Abisiraheli baramusaba baravuga ati Yefuta tubabarire uze uzu dufashe intambara n'uyitsinda uzaba umwami wacu. Yesu ashimwe cyane. Urumva ni umuntu wagize gute wirukanywe muri society ariko noneho agaruwe kubera imbaraga afite. Imana nishimwe cyane. Yewe nasomye iri jambo ndavuga nti uzi ko Yefuta yarameze nka Dawidi. Bivuga neza ngo Dawidi amaze kwirukanwa na ahigwa na Sauli ngo yagendanye n'abantu bose bafite ibibazo abagabo bose bari bafite imyenda
abagabo bose bari barananiwe kwishyura amazu, abagabo bose bari barananiwe kwishyura school fees z'abana, abagore yango n'abagore bari barabirukanye seshimwe bose ngo bakurikira nde, bikurikira Dawidi mu ishyamba. Yefuta rero nawe yarafite uwo mutwe w'inyeshyamba uteye ubwoba. Abisirayeli baramusaba aravuga ati mwene data tuzi kuri uwacu, tuzi kuri mwene wacu, turakwingiza ugaruke utuneshereze abamoni, nubaneshe uzaba umwami wacu. Acha wabwira umwana w'umayibobo gutyo akabura kuza kuba perezida, aravuga ati reka nze mbereke inyeshyamba ndazifite, reka nze nkwereke kubita abamoni. Ariko ahiga umuhigo, koko yarazi neza yuko iyo uhigiye Imana umuhigo, Imana igira gute isoza. Yesu ashimwe cyane. Uvuga ngo ikintu cyose ubwiye Imana ukandika avuga uti Imana numba akazi kimwe cya cumi sizigera nkikwiye, umushahara wa mbere nzawuguha ntuzawibe. Yesu ashimwe cyane. Ni wawiba mu nzu y'Imana uzava kuri ako kazi nta n'amezi abiri. Imana ishimwe cyane. Uvuga ngo ugomba guhiga ikintu ugira gute ushoboye. Mana numa amafaranga, numa akazi, numa urubyaro, nugira gute nanjye nza. Yesu ashimwe cyane. Bivuga neza rero ngo araza aratsinda, ariko ahiga umuhigo aravuga ati ikizasohoka mbere y'umuryango wanjye nicyo nzatambira Uwiteka. Ako yarazi ko hari busohoka injangwe. Genda witekereze Yefuta yumvaga ari nduri busohoke madamu se, kuko madamu aba yicariye muri sarata anabyitayo. Ariko akana ngo karabyumva kati dadi dadi papa papa yatsinze araje. Yefuta aramureba aravuga ati mwana wanjye kunteye agahinda ati dadi byageze bite, ati naguhize umuhigo imbere y'Imana. Umwana aravuga ati koko yarazi umuco w'Abisirayeli, aravuga ati papa nta kibazo mpa mezi abiri gusa. Iyaba umwana w'ubu yari kugaruka oya mufite abana nimumbwire umwana w'ubu ngubu yagaruka ngo bamuhigure umuhigo bamwice. Umwana ari kugenda agize gute agiye yafata iya Kampala, yafata iya Nairobi, yakurira iy'i Burundi, yari kujya gute yari guhunga. Ariko Bibiliya ivuga neza ngo umwana aramubwira ngo ubwo washyize umuhigo imbere y'Imana mpa amezi abiri ngende ndirire ubukumi bwanjye na bagenzi banjye nzagaruke uhigure umuhigo w'Imana. Barakiranukaga. Yesu ashimwe cyane. Bwana sifiwe. Yefuta urabyumva ararira, ariko sinzi ukuntu yabwiye nyina. Agomba kuba yamubwiye nkande nka Aburahamu ajya gutamba Isaka. Buriya yarabimubwiye ati ndaza kwica umwana wawe mana namwiba nta nubwo wazamubona. Yesu ashimwe. Kubwira ngo Yesu ngo umwana araza bagira gute bahigura umuhigo baramwica, Yefuta asigara nta mwana afite. Yesu ashimwe cyane. Iki cyanditswe ntikibabaje. Afite umwana w'ikinege ngira ngo yabuze urubyaro yenda. Abyaye kamwe nakagahiguye iki umuhigo. None se kuba umwami nta mwana ufite nacyo si igikomere? Yesu ashimwe. Urwishimbwa ruracyageze gute? Ruracyayiriho. Akize ubumayibobo aje kuba umwami, ariko ntaki nta mwana afite. Afite agahinda nubwo ari ku ntebe y'ubwami Yefuta, ariko afite iki? Agahinda. Rero iyo uhize umuhigo, uhiga umuhigo uzashobora. Ntabwo uhiga ibintu bidafatika. Ntabwo uti Imana numa akazi nzakiranuka yenda ibihumbi bingahe, numa miliyoni zingahe nanjye nzajya nguha amafaranga magana angahe yenda, sibyo? Yesu ashimwe cyane. Uvuga ngo uhiga umuhigo ariko ushoboye. Ntabwo ushobora guhiga ibintu biri hewani. Ubwira Imana ikintu gifatika kandi gishobotse. Yesu ashimwe cyane. Ana yakoze ikintu gikomeye. Avuga ati Imana numba umwana w'umuhungu jyewe, nanjye nzamutamba imbere yawe, nzamuzana mu rusengero, no problem, nta kibazo. Yesu ashimwe cyane. Uvuga ngo amushyize mu rusengero azakorera Imana, sibyo? Ariko ibaze Ana iyo avuga ngo numba umwana w'umuhungu nzamuhigura umuhigo, nzamugutambira umwishi, kwavuga ibintu biri feke, sibyo? Ako aravuga ati Imana dore ndaje muri Samweli wa mbere igice cya mbere, Mana ndaje, dore ndi Shilo Mana, ndimo kugusaba umwana w'umuhungu. Ariko ndagira ngo nkubwiye n'umuha umwana w'umuhungu nzamushyira Samweli hehe, nzamushyira nde, ninde wari uri harya Eli, mu nzu yawe. Uwo nguwo azaba umutambyi, uwo nguwo azamera nka Eli Mana, uwo ndamuguhaye azaba umukozi wawe. Ibyo birumvikana, umukozi w'Imana nta kibazo. Samweli ntiyaramye, yabayeho, yarabyaye, yarashaje, yapfuye ashaje kubera ubuki.
ubwenge bwa mama we yahize umuhigo neza bivuga neza ngo Hana ni Imana yari yaramugize gute yari yaramuzibye indi byara uvuga ngo niki Imana yaguteje nicyo Satani yaguteje iyo uhize umuhigo neza imbere y'Imana Imana igira gute iragikora haleluya Bwana asifiwe sana. Nuvuga ngo nimba ufite ikibazo kimaze imyaka 10, kimaze imyaka 5, kimaze igihe kikubabaje cyane. Wandike uhigira Imana umuhigo, wibwire uti Imana nunkorera gutya nange zagukora gutya. Ariko ushyireho akantu ku buryo nimba washyiraho alarm kugira ngo Imana nibikora uzabyibuka kugira gute uhigure umuhigo wayo. Bwana asifiwe. Imana nishimwe cyane isengesho ryo guhiga no guhigura umuhigo. Miri tubwira neza muri Samweli wa mbere igice cya 26 ngo nicyo gituma mutuye uwiteka azaba uwiteka iminsi yose yo kubaho kwe. Urumva umugore w'ubwenge Imana ishimwe. Aramwonsa amucukije amushyira Eli umutambyi avuga ati nicyo gituma mutuye uwiteka kuko nagize gute nahigiye Imana umuhigo aramujyana bivuga neza ngo ageze mu rugo Hana yarongeye abyara abana bagera muri batandatu kubera iki icyo yabwiye Imana yahigiye Imana yaragihiguye Bwana asifiwe Imana nishimwe cyane isengesho ryo kugira gute guhiga umuhigo nisengesho ikomeye cyane ariko umuntu arikora ku munota wa kangahe wanyuma byanze uba winginze ayo kwiriza ahem aya dry kwiriza bisanzwe amasengesho y'intambara amasengesho yo kwinginga amasengesho atandukanye wabona byanze ugashyiraho akarongo kavuga uti noneho ngiye guhigira Imana iki umuhigo kandi zawuhigura nkuko nabibwiye Imana ntabwo bibamo ibintu by'uburiganya no kubeshya beshya Bwana sifiwe Imana nishimwe cyane itangiriro 28 dusoma ijambo ry'Imana Bwana asifiwe Imana ni nziza Imana ni nziza nimba ufite icyagucanze neza neza wumva wararangije waravuze uti Imana ndasenze nimba nasenze ndamaze gira akantu uko wandika akakanyu shyireho aramu nuyibeshya nta kazi kawe ariko turi mu isezerano Nisha simbizi kwa vizaja. Tanjiriro makunye numunani ichumi. Yakobo ava Iberisheba ajendere chejihalani. Ajirahanu alahala alavuracha kukizuwa rijari rirenze. Yendi uwe mabuye ya ho. Araise gura riyamaho rasinzira larota. Abanugwe gorushinzu hasiru kageza. Umutwe mwijuru abamareka b'Imana baruzamukiraho bakarumanikiraho kandi Uwiteka yarahagaze hejuru yarwo Aramubwira ati nduwiteka Imana ya sogokuru Abrahamu Imana ya Isaka iki gihugu uryamyeho nzakiguha ubwawe n'urubyaro rwawe urubyaro rwawe ruzahabana n'umukungu go hasi uzakwira iburengerazuba n'iburasirazuba n'ikasikazi n'ikusi kandi muri wowe no mu miryango urubyaro rwawe nimwo imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha dore ndi kumwe nawe nzakurindiraho uzajya hose kandi zakugarura muri iki gihugu kuko ntazagusiga ntarakora ibyo nkubwiye Yakobo arakanguka aravuga ati nukuri Uwiteka araha hantu nanjye nari nabizi aratinya aravuga ati erega ahantu hateye ubwoba ahantu nta kindi nizo Imana ahantu niho rembo ry'ijuru Yakobo azinduka kare kare yendi ibuye yiseguye ararishinga ngo ribe inkingi arisukaho amavuta ya Elayo aho hanahita i Beteli ariko imbere umudugudu witwaga Luzi Yakobo ahiga umuhigo ati Imana nibana nanjye ikandindira muri uru rugendo ngenda ikama ibyo kurya n'ibyo kwambara nkazagaruka kwa data amahoro Uwiteka azaba Imana yanjye niribuye nshize nk'inkingi izaba inzu y'Imana kandi ku byo azajyampa byose sinzabura kuguha kimwe mu icumi amina Yesu ashimwe cyane ariko Mana yanjye abantu bagabo bari bazi gusenga Mana yanjye haleluya iki gihe murabizi ko Yakobo yari mu ntambara Esawu yarageze gute yaramwumva yashakaga kumwica nyina amubwira atari ko wagiye kwande kwa musaza wanjye Labani ukaburiyo tukareba ko intambara yahosha ko mwene nyoka ashaka kugira gute kukwica birivuga neza ngo aryama ahantu arota inzozi amenya neza ko aho hantu hari iki hari Imana
ariko niyagendera aho ngaho imana nishimwe ahantu uzagirira umugisha tuzapfe kuhava gusa bwana asifiwe imana nishimwe cyane ahantu uzabonera imana ahantu uzagirira umugisha ubu nkanjye ku imana nyinjije aha ngaha ubu hano nahibagirwa nshate nahasuka iki amavuta yerayo nkavuga nti aha hantu niho nakiriye iki umugongo imana nishimwe cyane bivuga neza ngo afata amavuta ya yerayo asukaho ngaho aravuga ati mana ukugiriye neza ukunguko ningenda amahoro nkagaruka amaho ntabwo yarazahagiye kwa nyirarume ntabwo yarahasi yapfaga kugira gute kurorongotana agenda ahungaye Esawu numi ibyo kurya ariko mana murumva umwuzukuru wande wa Abraham arasaba iki Imana ibyo kurya nunyambika ibyo byose yarabivuze nanjye nkazagaruka kwa data amahoro koko ntabwo azahagiye ntabwo azigihugu agiye ntabwo azibyo agiye nkagaruka amahoro nanjye mana aha hantu nzahashyira iki inzu yawe kandi ibyo uzampa byose nzatanga kimwe mu icumi haleluya bwana sifiwe imana nishimwe cyane rero abapasiteri basigaye bavuga ibya cumi ugasanga nyine umuntu afite ubwoba nyine ntabwo babivuga kugira ngo yenda batavuga ngo arashaka amafaranga ariko kimwe mu icumi n'iki nitegeko ry'Imana Yesu ashimwe cyane si itegeko beneda muri Maraki ntabirimo Yakobo ntabivuze ati numa ibyo uzama wama inka igihumbi wama inka ijana wama ihene zingana gute wama intama zingana gute jyewe nzabyibuka kuko aha hantu masize iki urwibutso nzagaruka nkuye kimwe mu icumi cy'icyo nzanye Yesu ashimwe cyane Imana yumva umuhigo wande wa Yakobo igendana nawe agera kwande kwa nyirarume Yesu ashimwe nyirarume atangira kugira gute kujya hinduranya atangira kumuriganya ariko mana yanjye buriya se nyirarume rero ntabwo arazi ko yahize umuhigo buriya arazi yuko hari umusivili nyine apfa kwigendera gusa nyirarume atangira kujya gute kumuriganya yasaba arashera akamuhande leya yagira gutya akamuhindurira yavuga amatungo akongera akabihindura atangira kugira gute kumuriganya ariko bibuliya ivuga neza mu itangiriro 31 Imana y'i Beteli irongera yibutsa nde Yakobo iramubwira ngo ndi Imana yahahandi Beteli wahigiye ubuhigo nyuma y'imyaka 20 Bwana sifiwe sana Imana nishimwe cyane Beneda uzi ko Imana itibagirwa uzi ko nari nzi ko Imana imeze nk'aba mama n'aba papa uzi ko Imana ari igitangaza iramubwira ngo none ndi Imana yahahandi wahigiye iki umuhigo ndi Imana y'i Beteli niko yamwibwiye kugira ngo ayimenye neza aramubwira ati rero haguruka uve muri iki gihugu usubire iwanyu bya bindi yamusabye ngo ningaruka kwa data amahoro Imana nishimwe cyane aramubwira ati noneho igihe kirageze after 20 years aramubwira ati igihe kirageze noneho subira iwanyu ndi Imana y'i Beteli unyibuke Bwana sifiwe Imana nishimwe cyane Bwana sifiwe sana Imana Yakobo yaramaze kugira abana b'abahungu benshi. Murabizi ko imiryango 12 ikomoka muri nde? Yakobo. Yarafite abagore babiri. Nishoreke singahe? Ebyiri. N'amatungo menshi. Bya bindi yasabye Imana byose yagize gute? Imana yarabimuhaye. Imana yacu niyo kwizerwa. Nta kintu uzasaba Imana ngo ikikwime. Ni ukuri. Kereka ari kibi. Kereka ari kikurimbura kereka ari kikujyana mu bintu bibi ariko ikintu cyose uzasaba Imana ugahiga umuhigo nubwo byaba nyuma y'imyaka 20 Imana izibuka wa muhigo ududutabo mwandikamo ntimukatujugunye Yesu ashimwe cyane karine zanyu ntimukagiye mute ntimukazijugunye hariho hose ugafata karine ugasanga uzi ko mfite karine ya 2009 Imana imbwira ivugana nanjye Yesu ashimwe cyane ibi byose byo mba mbona mba mbizi neza ko nabivuganye n'iki ni Imana Bwana sifiwe koko niyo wabyibagiwe uragenda muri karinu kareba oh okay aha yabivugiye hangaha Imana yabivugiye hangaha ukamenya neza yuko ibyo bintu bibaye kubera yuko wagize gute wabivuganye n'Imana birivuga neza ngo ndi Imana ya hehe y'i Beteli aho wasigiye amavuta ku nkingi ibaza detail ariko ndi Imana y'i Beteli aho wasigiye amavuta hehe ku nkingi iribuka n'aya amavuta yaraye imyaka 20 Yakobo yari kubyibuka koko Yesu ashimwe imyaka 20 amaze gukubitika bamunyaze bamukoreye ibintu bitandukanye
aravuga ati okay subira rero iwanyu kwa so ubu ngubu igihe cy'uburetwa cyageze gute cyageze uburetwa burarangiye subira iwanyu afata abagore afata inshoreke niko birivuga afata abana afata amatungo aragenda bwana asifiwe agezeyo ntabwo Esawu wundi washakaga kumwica yamwishe kubera iki ari kwisezerano imana nishimwe cyane asubira iwabo amahoro bibiri tugira neza ngo aho ngaho nanono ibeteri kuri 12 umurongo wa 7 Abrahamu ngo yari yarahashyize igicaniro cy'Imana bwana asifiwe imana nishimwe cyane nukuvuga ngo Yakobo yagiye ku gicaniro cyande cya sekuru Abrahamu igicaniro cy'Imana ukoze mu rugo rwawe ntabwo kizagutabara wowe wenyine gishobora kuzatabara n'ubuvivi bwawe udahari bwana sivyo haleluya imana ishimwe ndabwira abantu ngo gukorera imana nta gihombo kirimo gukorera imana birenze kubaka inzu nziza koko inzu ushobora gupfa bakayiteza cyamunara ariko amasengesho wasenze abana bawe bazayaryaho abuzukuru bawe bayaryaho abuzukuruza bawe bayaryaho ubuvivi bwawe burya ku masengesho Yesu ashimwe cyane aho ibeteri ho Yakobo yageze ngo hari igicaniro cya Abraham ngo agere beteri ako kanya imana yibuka yuko sekuru yahashyize igicaniro cy'Imana bwana sifiwe imana nishimwe birenze amaduka mu Burayi birenze amaduka muri Amerika birenze ibintu birangira ni ibintu bigenda bigashinga imizi ibintu byo gusenga ibintu byo gukorera Imana nta kintu na kimwe wabihwanya nacyo koko ni isoko idakama ni isoko y'abuzukuruza bawe bazaryaho n'ubuvivi bwawe haleluya bwana sifiwe sinzi bo basenzi uko bimeze ariko jewe iyo stoke y'amasengesho itangiye kugabanuka mwuka w'Imana arabimbwira Yesu ashimwe cyane akambwira ati mu kirere cyawe haraburwamo hari kibura mu kirere cyawe cy'amasengesho ongera usubire ku musozo usenge ongera wiyirize ubusa usenge iyo harimo akantu kaburamo ndabimenya hongera nkagira gute nka stoka kuko iyo stoke nzayiryaho abana banjye bagomba kuyiryaho abuzukuru banjye bagomba kuyiryaho kugeza ku buvivi bwanjye bwana asifiwe mana yacu nishimwe cyane ndi mana y'ibeteri hamwe wavuganiye nanjye ariko aho hano Abrahamu naho yarahaciye aho hano hari igicaniro cya Abrahamu ayaya haleluya mana nishimwe cyane uzi yuko reka mbabwira kakantu akavuze itangiye 26 birivuga neza ngo Isaka amaze kuba amaze gufukura ya mariba yagiye afukura murayazi ya za Eseke ya za Stina abafilisitiya bagenda bagira gute bayasiba nkuko nawe ujye ushakisha umugisha bakajya gute bagasiba abafilisitiya nimukajye mbona abakire ushobora kuvuga utahe kuzi ko abafilisitiya se baracyabaho ese ko basibaga ibya bisiraheli abafilisitiya n'abadayimoni ekubitanye n'abadayimoni nta bintu ujye ukora ye naha akazi mu meza ngahe bakajya gute wakubaka inzu mu meza angahe mu myaka ingahe cyamunara bakajya gute abafilisitiya bagasiba bajya basiribanga birivuga neza ngo Isaka arasibura mariba ya se abafilisitiya bakaza ngo bagasibisha iki ibitaka bo bakoreshaga ibitaka di barazaga gasibisha iki ibitaka bakigendera Bibiliya ivuga neza ngo agera ku iriba ridasibwa ryitwa Rehoboti imana nishimwe cyane agera ku mugisha we aravuga ati noneho ngeze ahagutse ariko Bibiliya nano rikavuga ngo aramanuka gakeya ngo ajya ahantu hitwa Iberisheba hari igicaniro cya sende Abrahamu imana nishimwe cyane bene data nitwabwira gukorera imana ntimukayikore mwikoreshwa gukorera imana ni byiza gusenga ni byiza ngo Isaka agere ku gicaniro cya se Abrahamu birivuga neza ngo abami baraza bamwikubita imbere baravuga ngo tubabarire tubane amahoro kuko yageze ku isoko yageze hahandi Abrahamu yasengeye mwana sifiwe mana nishimwe cyane bintu dukorera imana ntabwo bijya byibagirana
ngo ntabwo igikiranirwa ngo yibagirwe imirimo yabera Isaka ageze ku isoko neza yicaye Iberisheba bibiri ivuga neza ngo aba ngo ariko mana yagi ibintu biratangaje abashumba be ngo bamanukaho gatoya bafukurira bako kanya ngo nihagira umuntu numwe uritonganira ngo aryitwa Sheba ngo nabugingo nubira cyahari kubera iki riri hahandi ko Abrahamu yavuganye n'Imana Bwana sifiwe sana Imana ishimwe cyane nujya ku musozi ukavugana n'Imana uzahashyire ibuye ry'iki y'urwibutso aho hantu ntuzahave nuza hangaho ukavugana n'Imana aho hantu uzamenye uti wow aha hantu ni heza aha hantu ni ukuri ni inzu y'Imana Imana nishimwe cyane nigeze kujya mu rusengero kera byari 2006 mu rusengero rumwe kigera ku muryango nkariya Imana irambwira ngo aha hantu ndahari ntuzahave 2006 aha hantu ndahari minjiye ntangira kumva mama ya mwuka w'Imana araza baraga z'Imana ndazibona fatirwaho ngaho aho niho natangiriye gukorera Imana Yesu ashimwe cyane Imana nishimwe cyane Bwana asifiwe ndavuga nti ndakubonye nanjye simva hangaha aha hantu hari iki Imana mwana nishimwe cyane Bwana asifiwe Berisheba Isaka hageze yaravuze ati cyokora mana nageze heshe baraza barambwiye bati rero tubabarire twabonye neza yuko Imana iri kumwe nawe ariko agisibura za Eseki agisibura ya mariba abafilisitiya basibaga abami baraje se reka ngo baranamwirukanye barambwiye ngo tuvemo ko kuturuta cyane ariko ageze Berisheba aricara abami baramupfukamira bamaze kumupfukamira ababwira ati nta kibazo biravuga ngo arabagaburira agendaho gatoya afukura iriba aryita Sheba na bugingo n'ubu riracyageze gute riracyahari ndajya ngo mbakundishe gusenga Yesu ashimwe cyane mbakundishe gukorera Imana ubikore utigirisha ukorera Imana atari ukwigizagiza ukorera Imana ushikamye ubizi neza yuko ari capital idashobora kubora Bwana sifiwe Imana nishimwe cyane sha wagera amazu meza mama we South Africa ukagira Burayi byose bikazagira gute wapfa byose bikibagirana ariko isengesho ntabwo ribora gukorera Imana ntabwo kwibagirana mu matwi y'Imana Yesu ashimwe cyane rero ni wasenga uje usenga kandi ubikunze mu kubara 21 birivuga neza ngo Abisiraheli bahiga umuhigo bati nutugabiza iri shyanga tugasenya rwose tukarimbura imidugudu yabo natwe tuzagukoreka mbabwire nuvuga ngo igihe cyose Abisiraheli bageraga ahantu bakaba stuck bikabananira kujya imbere bakabona nta mbere nta nyuma aduyiri imbere kandi aduyiri hehe inyuma bakagura uburyo bakwambuka bahigiraga Imana iki umuhigo mana nutuvana aha hantu natwe tuzakugira gutya ako kanya bamara guhiga umuhigo Imana ikajya gute igakuramo aduyi bakambuka gusenga ntabwo ari ukuvuga gusa labasoka taramakora bayakasoka ta gusenga ni strategy no kumenya uti ariko se none iki kigeragezo ko kiranje imyaka 2 ntamba nakigaragambya mu wa gatatu kandi ntabona n'uwa gatanu kitazawutinya nasenga irihe sengesho gusenga ni strategy Yesu ashimwe cyane hari igihe abantu bavuga ngo ariko abantu ngo barasenga ngo bagasubizwa cyane ngo ariko genda senga sisubizwe gusenga bishaka amayeri Yesu ashimwe cyane kandi ibi bintu barabyiga utabyize wazabimenya se abashumba bagomba kwigisha strategy z'uko abantu basenga koko iyo abantu basenze igihe kinini ntibasubizwe banga Imana mwarabibonye sha nabonye abantu basenze n'ukuri bakabivamo mwanahura akakubwira ati ariko sereka nkubase kandi yakubaza nawe ati ko nasenze imyaka 15 kiriya kintu ko kitavuyeho urajya ngo mbigenze agasubira mu kabara akagira gute akanywa agatangira gutuka Imana akavuga ati ya mana batubwiye n'Imana itagira gute idakora njye nabivuyemo akajya kwa mupfumu hehe Kimironko agatangira kubaza ntimukarenganye abantu bagira gute bavangitiranye koko hari igihe aza kubera kunanirwa gusenga kubura strategi zo gusenga kutamenya uburyo umuntu yasenga yabona yimunaniye akajya hehe akajya mu mupfumu akabaza akavuga ati ariko reka ncanga ndebe noneho yasubizwa ntamenye n'ibyo aribyo akajya ngo epfu hehe
yabikuye na nka kimironko kwa mupfumu sashimwe cyane kera hari umupfumu twasengeraga hariya afi isoko bakavuga ngo hano hepfo rero ngo hari umupfumu yitwa kwande ngo umupfumu hehe wa kimironko twirirwa duse sashimwe cyane nimba ariho baba gusa simbizi bwana sifiwe mane shimwe reka duhaguruke dusenge imana muri aka kanya utegeka kwa kari 23 ijambo ry'Imana ivuga neza ku murongo wa 22 ngo nuhiga umuhigo ntuzatinde kuhigura no kuvuga ngo birandetse mu ijambo ry'Imana mu gutegeka kwa kabiri 23:22 nuhiga umuhigo ntuzatinde kugira gute kuhigura Imana nigusubiza uzambabarire uhigurire Imana umuhigo ubabwiye Imana tugiye guhaguruka dusenge muri aka kanya ugiye kubwira uti Imana Hari ibyananiye. Hari ibyo nasengeye imyaka myinshi biranga ariko noneho mfashe icyemezo cyo guguhigira umuhigo umwana wanjye nakira nanjye nzamuzana mu nzu y'Uwiteka urwo ni urugero numbona umushahara uyu n'uyu nanjye mu nzu y'Uwiteka nzagira icyo nkora umwana wanjye nibyagenda gutya umwuzukuru wanjye nibyagenda gutya nanjye zakugira gutya umugabo wanjye natungana nanjye bizagenda gutya wumve neza uhige umuhigo imbere y'Imana kaduhaguruke dusenge imana ushobora kuza kubikora yenda utarahangaka ukandika muri karine ugahigira imana umuhigo ukavuga uti imana nungorera gutya nanjye nzakugirira gutya duhaguruke dusenge imana yacu data mu izina rikomeye rya Yesu Kristo wa Nazareti tubonye neza yuko abakera bahigaga umuhigo kandi ukabakorera ibitangaza mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti Imana abera turasenze Imana kugira ngo uduhe ubwenge bwo gusenga kugira ngo ntitukuveho kugira ngo ntitubivemo kugira ngo ntitubireke uduhe ubwenge bwo kugukorera uduhe ubwenge bwo kugendera mu nzira zawe mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti Imana abera tubonye yuko Yefuta yahize umuhigo Mana yanjye ukamukorera ibyo yakubwiye Aburahamu nuko nuko Isaka nuko nuko Yakobo nuko nuko wamugiriye neza i Beteli uramubwira ngo uri Imana y'i Beteli izina ryawe rihabwa icyubahiro izina ryawe rishyirwa hejuru amajuru duha ubwenge bwo gusenga duha strategi zo gusenga duha imbaraga zo gusenga tugirire neza dushobore kugukorera dushobore kugendana mu nzira zawe mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti Imana abera turagushimira yuko uri Imana ihigura imihigo turagushimira yuko uri Imana yibuka imihigo kandi umuntu yahigura ukamugirira neza izina ryawe rihabwa icyubahiro izina ryawe rishyirwe hejuru y'amajuru tugukomeye amashyi mu izina rya Yesu Kristo we Nazareti Imana abera tugiye gusengera abarwayi muri aka kanya urwaye ahantu cyangwa se wizereye umuntu uzi ko arwaye ukora aho hantu harwaye Imana yangijije nawe igukirize muri uru rusengero Imana yangiriye neza nawe ikwibuke kandi yibukwe mwene data data mu izina rikomeye rya Yesu Kristo w'i Nazareti witwa Jehova Rafa witwa Jehova Rafa uri Imana ikiza indwara zose ubumuga bwose Mose yarakubajije ngo se kuri Imana ifite imibiri byose ngo hari icyakunanira narakubonye ko nta kintu na kimwe kijya kikunanira izina ryawe rihabwa icyubahiro izina ryawe rishyirwe hejuru y'amajuru reka ukize mwene data urwaye mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti Imana abera ndavuma iyo ndwara muri aka kanya indwara y'umutwe indwara y'umugongo indwara y'amaguru indwara ahantu ariho hose mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti Imana abera icyo giti cyuma kakanya nkuko Yesu Kristo yavumye igiti cy'umutini kikumiraho niko iyo ndwara igomba kuma muri aka kanya nyivuga mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti Imana abera iyo ndwara yume icyo gitero kikuveho izo mbaraga zitsindwe mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti Imana abera yaba imitongerano imihuterano imyuka y'akarande imbaraga z'umwijima buri gitero icyo ari cyo cyose cyafashe umubiri wawe nikikurekure mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti Imana abera waba umwuka w'amahembe waba ibitega byaba imbaraga izo ari zo zose izigendera mu kirere
nyonera mu butaka izo arizo zose ndazivumye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti Imana abera uwo mwuka wume uwo mwuka ushire uwo mwuka unanirwe mu izina rya Yesu umubiri wa mwene data n'urusengero rw'umwuka wera nta ntwaro n'imwe bacuriye kubarwanya izagira icyo batwara ururimi rwose ruzaguruka kubatera zarutsinda mu izina rya Yesu Kristo Nazareti Imana abera ndatsinda ururimi ndakubita impaka ndahagarika intambara zose ku buzima bwabo mwisi yo mu mwuka leko satakalaba mandaraba kosetekerebo leko sandarabaya leko bakalamaya kasoka mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti Imana abera reka bakire imibiri yabo reka bamererwe neza reka bagubwe neza bazagukorere mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti abana babo bagubwe neza abatware babo abafasha babo abavandimwe babo mu izina rya Yesu ukuboko kwawe kugaragare Mana uri Imana ikiza indwara n'ubumuga bwose uri Imana y'ibitangaza uri Imana y'imenyetso nta kijya kikunanira ushobora byose tugukomeye amashyi turavuga ngo uri uwera turavuga ngo urakiranuka turavuga ngo ugira neza turavuga ngo ukize indwara turavuga ngo ukora ibitangaza n'ibimenyetso nta muntu n'umwe wakwizeye ngo akorwe n'isoni izina ryawe rihabwa icyubahiro tukuvugirije impundu turavuga ngo uri mwiza Yesu uri mwiza uri mwiza uri mwiza ushobora byose nta kikunanira uri hejuru y'amajuru uri Imana y'ibitangaza uri Imana y'ibimenyetso twarakubonye udukiza twarakubonye usiba imva zari zicukuwe urazisiba izina ryawe rihabwa icyubahiro izina ryawe rishyirwa hejuru y'amajuru wongerera abantu imyaka yo kubaho uri urutare rukomeye uratugaburiye nka Yakobo uratwambitse utugiriye neza izina ryawe rihabwa icyubahiro uri mwiza Yesu uri mwiza haleluya oh haleluya Mana yacu ni nziza Bwana sifiwe mujye musenga nka Yakobo ati nungaburira ukanyambika no kuvuga ngo ibintu byose muri detail byose ni Imana ibikora ni wabona uriye ujye umenya ko ari Imana yabikoze ni wabonye wambaye neza ujye umenya ko ari Imana yabikoze ubonye menerivare z'abana ujye umenya ko ari Imana ntabwo ari ubwenge bwacu ntabwo ari ubushobozi hari abafite ubwenge bwinshi kuturusha ariko ibyo byose barabibuze koko ntibamenye Uwiteka ariko twebweho twamwikomerejeho na watugiriye neza izina ry'Imana yacu rihabwa icyubahiro reka tumwongera amashyi mu izina rya Yesu amen.